Kayiranga Timote ni umwe mu bahawe amahugurwa mu ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro IPRC Kigali. Kuri ubu akora imashini zitandukanye zifashishwa mu gutunganya umusaruro. Zifasha abaturage guhura umusaruro zikawutunganya. Dufite nka thresher ikora mu muceri. Iyo ngiyo ihura umuceri ikawugosora ndetse ikawushyira no mu mifuka. Abifashijwemo n'umushinga Climo Trust ku nkunga y'ihuriro riharanira iterambere ry'ubuhinzi muri Afurika Agra. Izi mashini zahawe abahinzi b'umuceri hirya no hino mu gihugu. Perezida wa Koporori abahuzabikorwa ihinga umuceri mu gishanga cya Mukunguri mu karere ka Kamonyi, Mugenzi Nyansi avuga ko imitunganyirize y'umuceri beza kuri ubu yahinduye isura. Umusaruro wajyaga wangirika kubera ko ryo koranabuhanga nta ryabaga rihari. Twakoreshaga uburyo buri gakondo busanzwe bwo gukoresha intoki, muri kwa guhurisha intoki rero. Hari umusaruro umwe wamenekaga inyuma cyangwa se imbere, kuko twakubitaga ku biti, tugakubita kuri shitingi, ubwo rero hakaba umusaruro nyine wundi wangirika. Ariko ubu ngubu iyo dushyizeho mashini, umusaruro wose uko wakabaye uca muri ya mashini, ikaba ari ivanamo bya bihuhwe, hagasigara umuceri mwiza, ntihagire undi muceri utari ngombwa wangirika, bigatuma noneho niba wenda nko kuri are eshanu. Birumvikana niba twari kuvanamo ibiro 300 cyangwa se 400, iyo twakoreshaga uburyo gakondo twashobora kuba twahomba nk'ibiro nka 50. Ariko kugeza ubu ngubu iyo dukoresheje imashini wa musaruro wose ntagongera kwangirika. Umuceri wera muri iki gishanga ugemurwa ku ruganda ruwutunganya kugira ngo ugere ku isoko ufite ubuziranenge. Umuyobozi w'uruganda Mukunguri Rice Promotion and Investment Company Uziyeri Niyongira avuga ko kuba aba bahinzi barabonye imashini zibafasha guhura no kugosora umuceri byongereye ubwiza bw'umuceri bakira ku ruganda. Rero bikagaragaza yuko nk'inganda y'izi mashini zibonetse ku bwinshi, twajya tugura umuceri umeze neza ufite karite nziza itamenetse, ariko nanone tukagura umuceri ntitugure ibyatsi. Kuvuga ngo ibyatsi byose byashizemo, imyanda yose yashizemo, tukabona umuceri ugosoye umeze neza. Aha rero ku nganda tubona yuko ari amahirwe dufite yuko abahinzi ndetse n'abafatanyabikorwa dutangiye kwinjira mu buryo bwo kugira ngo iki kintu cya post harvest kigende neza, natwe tubona umuceri mwiza. Umuyobozi w'ihuriro riharanira iterambere ry'ubuhinzi muri Afurika mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba Professor Nuhu Hatibu avuga ko nk'ihuriro bishimira kuba barageze ku ntego bari bafite yo guhuza umuhinzi n'isoko no kuvugurura isura y'ubuhinzi mu Rwanda. And what you have really seen here is how rice production was transformed. Icyo twabashije kubona hano ni uburyo umuceri watunganywaga kuvugihingwa bikarangira habonetse umusaruro mwinshi, ugasanga imifuka n'imifuka irapakiye ariko idafite isoko. Icyabaye rero tuyifashijwemo na programu ya React ku rwego rwa Afurika y'Iburasirazuba, twatekereje ku isoko mbere na mbere. Turibaza ngo ese niba andi bagiye kugura uyu musaruro, ese ubundi ni iki bakeneye? Nubwo umusaruro ushobora kugabanuka ariko umuhinzi nawe ashobora kubona amafaranga ako kanya ahita amufasha kongera guhinga, kuko icyiza cya hano bahinga season eshatu. Iki ni cyo cyiza cyane iyi programu yazanye. Uretse izi mashini zitunganya umuceri, hari n'izitunganya ibigori. Ubusanzwe zatumizwaga hanze kuri 3.5 million z'amafaranga y'u Rwanda, none zakorewe mu Rwanda zigura 2.5 million. Ikindi Agra yateye inkunga ibikorwa birimo ibyo gutubura imbuto ndetse no kugeza inyongeramusaruro ku bahinzi, hagamijwe kongera agaciro k'ibikomoka ku buhinzi. Mbabazi Dorothy, mu karere ka Kamonyi.